twangira ibiyobyabwenge biranga biba byinshi cyane, droge ziba nyinshi cyane, ewana biranga kabisa. Ubwiye inzoga narazinyweye zigera zirambata ku buryo najyaga ntitira ntazinyweye kurya ntimbishobore. Kubwira umuntu nk'uwo rero byageze aho bigera aho ngaho ngo ureke iki kintu, numva ko biragoye kubireka. Kamwe aza gusenga ntabwo kunya ibyo ubimbaje navuga ati mwarimu yarabyemeye, uzamubaza impamvu yabyemeye. Numva kureka inzoga biranze cyane, kureka ka gatabi na rimwe na rimwe nkajya nkanyuza nkakanywa kuko nyine ari umwana bikanga, umutima ukagenda uhanga. Nza kugeraho igihe kimwe njya mu masengesho yari ay'urubyiruko, hageze barambwira ati uyu munsi uri butubwirize. Nari mvuye ku muhanda nitwaraga ikinyamuhanda, ibyo mvuga nkabwiriza nk'abanyamuhanda, nkavuga amasirenge, ibintu by'amaterimi ewana utabasha kuba wakumva bo bakaseka. Yesu ashimwe nshuti z'Ikamba Calvary TV, mugira amahoro. Gitondo nk'iki rero twongeye kuza imbere yanyu, murabizi tubategurira ibiganiro byiza bibasha kungura mu buryo bwo mu mwuka. Uyu munsi rero twabazaniye umutumirwa, ariko mbere yo kugira ngo tuganire nawe katubanze dusenge. Nk'uko mubimenyereye amazina yanjye ni Rwangwa Hassan, ndi umukristo, ariko katwiragiza Imana kugira ngo gahunda zacu ziyoborwe n'Imana. Mana nziza, Mana ikomeye, Mana ishobora byose, tugushimiye igitondo cyiza uduhaye. Iyo hataba wowe ntitwari kuramuka, nubihimbarizwe rero. Nyemerera aya masaha nk'aya ibyo tugiye kuvuga, Mana bibe ibyungura ubugingo, kandi bibe bituvana hamwe bidushyira ahandi kuko uri umubyeyi. Ganza rero kandi utegeke mukunzi, n'abari twahubwa icyubahiro cyawe, abari cyo kiganza mubyeyi mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nk'uko mubimenyereye rero tujya tuzana abatumirwa tukaganira, nicyo cyatumye uyu munsi duhitamo kuzana umusore w'umukozi w'Imana, uvugira Imana, ni umuhanuzi, afite abantu ayoboye icyumba. Turagira rero tuganire nawe atubwire ahantu yagiye ahurira n'Imana mu buryo byatumye ageraho atangira gukora umurimo w'Imana. Turabakiriye umukozi w'Imana. Amen. Tangira utwibwira amazina yawe, icyo ukora mu nzu y'Imana, imyaka yawe, ubundi dukomeze. Amazina yanjye urakoze. Amazina yanjye nitwa Nsanzimana Olivier. Ndi umusore, ku myaka yanjye navutse 94, ubwo ni 26, umwaka uri kurangira 27 kugera. Mwari mumbajije muti nicyo dukora mu nzu y'Imana. Mwuka dukoresha bitandukanye mu kuvuga ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Kristo. Ndi kumva ari aho ngaho icyo cyiciro mbarizwamo cyane. Ibindi uko umwuka tuyoboye niko dukora. Nibyo ngibyo. Olivier, tuzi yuko uri umuntu ukorera Imana, kandi burya ngo Imana ngo imenya umugambi wayo ku muntu akivuka. Mbega watunyuramo mu ncamake ivuka ryawe, uko wakuze, aho wagiye uhurira n'Imana, cyatumye ufata umwanzuro ukavuga ati ngewe mvuye muri ibi, kuko nk'umusore nkawe byumvikane ko wagiye gukizwa ari byo wabanjemo. Watubwira? Ntabwo ngewe nakijwe mvuga ngo nkijijwe kuko numvaga ari byiza. Nabonaga abantu bakizwa benshi ni abakene, ariko si bose. Nuko Satani yereka abantu igihande kimwe, akakeka ko bamwe baba bakene, ariko nasanze ari abatunzi ba mbere. Kabiri, numvaga yuko nyine ibi bintu atari ibyanjye, kuko narageragezaga bikanga. Natangiye ndi umwana mutonya cyane, ntangira ubundi mu bintu bya mbere byatumye tujya mu muhanda, nkeka ko aricyo kintu cya mbere twaheraho. Mbere na mbere nuko n'imiryango kuba itumvikana byo byafavoriza abantu kuba bajya mu muhanda. Aho niho byatangiriye, tukarereshwa mu miryango itandukanye, tugenda tuyivamo, nyuma tuza gushiduka twisanze tuba mu kigo cy'imfubyi baturera. Nyuma
tuza gushiduka twarabaswe n'ibiyobyabwenge, itabi, inzoga, kanyanga, dushiduka yaratubase, ariko kubw'umugambi w'Imana nk'uko atangiye bimbwira ari munini cyane, ari mwiza cyane. Imana yadutekerezaga twe tutarayimenya, Imana dushakaga twe tutabizi ko idushaka, tugenda tunyura mu bintu bitandukanye, ikakubwira ati najyaga mbona abantu basengana, najyaga nyura ngiye nko mu kazi, hanyura abantu bari gusenga avuga ati bari abantu sinaba nkabo, ariko naje gusanga ko Imana igushaka ntaho utajya. Na hariya n'abaribona uhita ngo babita bamwe ngo ni abasazi, bariya iyo abantu babamenyaga bakaba agaciro, ni abantu bakomeye cyane. Naje gusanga ko bari abantu batunihira iminiho tutazi nguyo nibwo nabyinjiyemo. Nasanze batunihira iminiho tutazi, bakagusengera batakuzi, basengera igihugu batakuzi, ugashiduka nawe ugashiduka warakijijwe nk'ubwo buryo. Rero ndi mutonya ku myaka, nimba nibuka neza, ku myaka ijya kugera, natangiye mu wa mbere Burabuturo njya kwiga mu ntara ku Kibuye, mpagera atari uko njyanye n'umuryango, ahubwo ari uko umubyeyi wanjye nareranywe n'undi, njya kuba ku Kibuye. Baza kungarura ishuri ryaho ryanze, abantu ibintu by'amafamiye, bamwe baba bakwemerera abandi batakwemerera, batakwangira, baba bakwanga, abandi bagukunda, ukavanga ukajya hariya, ariko ugenda udindira mu mashuri, mu masomo ariko ugenda byanga. Ndongera ngaruka mu mujyi wa Kigali, nanone ngaruka kwiga mu wa kabiri, biza kugomeza byanga, tujya mu muhanda, tuza kugirirwa umugisha, tuza kwakirwa n'umushinga umwe witwa Association Garuka, uratwakira kuraga abantu ku muhanda za Mayibobo, twari mu Mayibobo, udukuramo, turagenda turera, ariko ubu Mayibobo buratwangira, ibiyobyabwenge biranga biba byinshi cyane, droge ziba nyinshi cyane, biranga kabisa. Tuza kugera mu gihe cya segonderi, ngiye muri segonderi nigaga ahantu bita Kimisange, ndajya mvuga kugira ngo unabyumva wababaza ugiyeyo bahita babikubwira. Nayenda mageze nabwo ibiyobyabwenge biranga, baza kuhanyirukanira, bamaramvoye infinitif. Nta bundi umushinga nawe nari ntegereje kuzamfasha nkaba najya ku kindi kigo, bari banjije ibiyobyabwenge kwinjira mu kigo twasinze, mbega ku droge, kuziha abana b'abakobwa bitemewe, ibyo bintu barabituziza, batwirukana burundu. Tusanze n'umushinga wabarankuye ku muhanda, uravuga ngo oya ntagukwiriye. Ariko bantu munkurikiye, ntabwo ibihano byinshi aribyo byatuma abantu bahinduka cyane, kwa mwabirukana mwabavana gutya, ntabwo aribyo byatuma abantu bahinduka, ahubwo mubamenyeshe, mubabwire ubutumwa bwiza, mubabwize ubugwaneza n'imbabazi nyinshi, byatuma umuntu ahinduka. Barantwirukanye, baranyirukana, bamaramvaye, ndataha. Abandi batwirukananye bagira umugisha, baba bafite imiryango yabo ikomeye, basubira ku mashuri, njye ariko birangira nongeye gusubirayo, umushinga utumbwira ati ntabwo twakomeza kukwishyurira, urabyanga. Nyiri ibyago ngo n'imbwa ziramwonera, nyiri ibyago n'imbwa ziramwonera. Nashidutse byabaye uko nguko, mu bintu ntateguye, mu bintu ntashakaga, ariko nshiduka ari uko nguko byangendekeye. Ndicara, none ubwo ngubwo nibyo ibiyobyabwenge byabigiye kumbata, kuko nta kandi kazi nirirwagamo, nta kandi kazi nakoraga, no kujya gusohoka, kujya kureba abajama bacu mu marigara ahantu bari. Naguciye mu ijambo, uravuze ngo wari imfubyi. None ko wari imfubyi ukabongera ukatubwira ngo umubyeyi kutumvikana n'uwundi, byagenze bite? Wari imfubyi ufite n'ababyeyi? Oya, napfushije mama wanjye, nsigana na papa. Ariko mbere ntabwo navutse ku giti, navutse ku muryango. Ariko atarapfa n'ubundi bisa nkaho baba batabanye neza, batumvikana neza. Biza kurangira niko kujya kurereshwa gutyo uko nguko, bimaze gutaha. Atashye nibwo byase biba agahomo, babyita ngo ni agatogo. Byase biba agatogo n'uruvange, leta bibuko nguko. None se wagiye wikoraga ibyo by'ibiyobyabwenge ari uko ababyeyi bawe bamaze gutandukana, umwe yarapfuye? Nicyo cyaguteraga kwitwara? Ntago
yego ufite ababyeyi bagira ukuntu bagukomakoma ariko niyo batabanye neza hagiye bishuduka nanone byatuma ujya kuko bataranatandukana ntago kuko njya kureshwa bwa mbere ababyeyi baba bagihari ariko batabana batabana. None watubwira n'iki cyaguteraga kuba wakoresha ibiyobyabwenge ukishinga abana watubwiye ko bafite imiryango ikomeye nyamara uzi ko niwiga neza aribyo bizakugirira umumaro, n'iki cyabiguteraga? Mbere na mbere bigabanya, twabikoraga tuvuga ko bigabanya stress, ikindi byongeraga igihe cyo gusinzira neza, byatugabanyira kandi kabiri wumvaga ko nutabifata ntabwo uri businzire, ariko siko ubu ngubu siko nabibona, ntabwo nagushishikariza kuvuga ngo nufata ibiyobyabwenge nibwo uzasinzira, kuko n'ubundi nubwo wasinzira nkeka ko icyo kibazo kiba kitavuyeho, nukanguka uracyasanga uracyasanga. None ko uri umusore ufite imbaraga ukaba mbega unubaha Imana mwahuye gute? Niki cyaguteye kumva ukwiye gushaka Imana? Turabizi urubyiruko abenshi baba bumva ko bazasenga bashaje, abandi bakumva ko kubaha Imana ari ibintu by'abantu bakuru. Kukiri mutoya niki cyaguteye gushaka Imana? Icyanteye gushaka Imana dutangira nakubwiye ngo njye ntabwo numvaga ko nzakizwa, numvaga atari ibyanjye kuko nkubwiye inzoga narazinyweye zigera zirambata ku buryo najyaga ntitira ntazinyweye kurya ntimbishobore. Kubwira umuntu nk'uwo rero byageze aho bigera aho ngaho ngo ureke iki kintu, numva ko biragoye kubireka. Ariko mu bintu bya mbere njya gukizwa ntabwo nakijijwe nagiye mu rusengero, nta nubwo nakijijwe nagiye ahandi ngo aho bavuga Imana mu cyumba cy'amasengesho cyangwa mu rusengero runaka cyangwa oya, ahubwo nakijijwe njye ndi mu kabari. Byagenze gute? Ndi mu kabari. Turi urubyiruko twasohotse twagiye kwishima nk'ibisanzwe, hari muri weekend, turi muri weekend turimo tunezerewe cyane, iyo twamara gushyiramo kamanyinya ewana tumaze kurya akaziki byarangaho twumvaga twishimye, nibyo byari ibyishimo byacu. Twahuriye n'umugabo umwe, umugabo Imana ijye imudumpera umugisha, twahuriye n'umugabo umwe yarangaho yica dutegereje, yumva ashaka kuganira n'urubyiruko, atubonye aratubwira ngo mwanyemera tugasangira. Turamubwira ati nta kibazo. Yari umugabo w'umupasiteri, umwapotiri ubu ngubu. Arangije araturamureba tuvuga ati buriya abantu, buriya umwapotiri aba yaba yakwebye abakristo kaza kunywa inzoga ahangaha. Dore yambaye amashati, nkajya mureba ariko njye ntari ntamenya gutandukanya amashati y'abapotire. Hari umusore umwe yari umwisilamu arambwira ati iriya shati ni iy'abapotire, buriya yibesa abakristo yaje kwinywera akagwaga. Ariko atubwiye ngo naze, njye numvaga ibyo ntacyo bibwiye, kuba nywa akayoga ntacyo bibwiye kuko nanjye kunywa soda sinari kubishobora. Aratubwira ngo ndashaka ko twakwicara tugasangira. Turamwemerera. Tumwemereye buri wese, kuko yari n'umukire asa neza afite imodoka nziza, buri wese amurebye harimo abantu bize b'amarisansiye ariko badafite akazi, barangwa bakora akazi k'ubuyede, baguwe nabi, batameze neza, batishimiye ubuzima. Bamurebye arababwira ati mfite akazi, barabishima. Aravuga ati nshinzwe ibi bintu mu gihugu, najya mbaha akazi munyemereye, njye ndi umupasiteri mfite ibintu. Amwaka akazi bose. Njye ndangije ndamwitegereza, nta jambo nari nigeze mvuga, numvaga inzoga imaze kungiramo mbivuga ari nka brage, ariko nsanga nasabye ikintu gikomeye cyane. Ndamubwira ati ko numvishe ufite amatorero, buri wese yari guhana ijambo, afite ijambo, ukaba ufite amadini uyoboye, itorero uyoboye, kandi njye nkaba ntarabatizwa, wanyemera ukazambatiza. Ariko nari bivuze kuko nabonaga yari yambonye ko nk'inzoga yanayinguriye, kuko yaravuze ati reka mbagure agasoda. Ndamubwira ati iyo mitwe yanyu muzanye rero sinyishaka, njyewe munyemere muri soda ari kungurira, uhinduremo inzoga ndanywa, cyakora sinkugora ndanywa agapeti turubo zazikiriho. Nanubu simbizi niba zikiriho kuko sinkigira mu kabari, ariko turubo zazigihari. Ndamubwira ati ndanywa agapeti turubo nta kibazo, karaba gasimbuye soda nguriye nta kibazo. N'abandi bose batabona ati nanjye twe turashaka inzoga, ni inzoga.
habonekamo umuntu umwe niwe wanyweye soda aratugura, amaze kungurira niko namubwiye ati rero nubundi wanyemerera kuko wabonye ibyo nkora ntabwo nziyoberanya imbere yawe ukazambatiza. Arikiriza arababwira ati mu muhamashyi yunguye bandi basabye akazi n'ibiki byose, arambwira ati no ku cyumweru uzaze. Njye nagenze ko ngiye kubatizwa ariko ntega kandi gatego kamwe kuko yambwira gusa ngo nze inzoga zari kuzanshiramo, nkavuga ati nasanze ziriya zari zafuri kuko twajyaga tubivuga, bajya gusenga bati wowe uri wafuri buriya ati izo ni izafuri, nkumva ko ari izafuri zamfashe nyine atari ubwo ibindi bintu. Antega gatega ambwira ati rero uzaze ku cyumweru ujuje kubatizwa nzakugurira izindi nzoga. Narararitse navuga ati uyu muntu ntamurarikiye yagira ngo ndi ikigwari ndararika bikomeye cyane, ndamurarikira ndarika umuntu. Twagezeyo iteraniro rigenda gusoza twinywerera none twasinze, ariko mbonye biramunezeza cyane, avuga ati none abashyitsi banjye nazanye dore ngabo. Turamwitegereza atujyana imbere, arangije aravuga ati uyu nguyu yasabwe ko abatizwa, ati reka tuzamubateze. Dusoje ntabwo yambatije ako kanya, yarambwiye ati naramubwiye ati dusoje ati se ka kantu watwemereye kariye kuko sinaripfanaga, nagombaga kumwibutsa adusezera. Arambwira ati rero dore hari abashyitsi benshi, buriya abashumba baba bafite ingingo nyinshi, agukubita akagukubita ahantu akakugora ahandi ukumva kandi akubwije ubugwaneza n'ibyo ngibyo. Arambwira ati dore mfite abashyitsi ntabwo nabona ukuntu bakwepa, ariko reka nkugurire agasoda. Ati ubundi ubutaha nzakugurira iki? Ibyeri. Namubwira ati okay nta kibazo, nabwo nta kibazo, dore nari nararitse kandi koko kagasoda rakatuguriye turakanyweye. Ku cyumweru tuteze ko azongera akagaruka akandi gasoda. Byarabaye ku kindi cyumweru sinatinzemo nanongeye njyayo, ariko babandi batangira kuramira bati uyu muntu utatuguriye bwa mbere banza ari kutubeshya tuzana ya mitwe yabo. Ku kindi cyumweru ngiyeyo nase mabona umwana w'umukobwa uwo mu rusengero ajyaba abana b'abakobwa gasanga ni beza cyane biteye neza aba protocole, hari mu protocole umukobwa bwiza rwose murebye ndavuga ati umukobwa kandi nkaba naragiye amahirwe yo kubwambere kuba yansuhuje, abona nziranye n'umushumba aravuga ati uyu muntu rwose ndabati utareka nzagire gute nzasubire. Nasubiye wa mukobwa nongera arampobera ndavuga ati ngomba kugaruka nkazishakira ubukobwa mu rugo ntabwo ushaka umusinzi. Nasubiye rero nkurikiye na wa mukobwa ngeze ansuhuje mbona ni sawa cyane, numva ibintu biri ni byiza cyane rwose, ariko nkavuga ati uyu mukobwa nubwo nsuhuje anryoheye numvisha ari mwiza twazanibanira. Naguciye mu ijambo rero ndagira mbwire abakunzi b'Ikamba Calvary TV gukora ubu vugabutumwa ntago bisaba ngo ugume mu rusengero, nkuko abitubwiye aho yahuriye na Bishop we ntago bahuriye mu rusengero, ahubwo bahuriye aho yari yarazimiriye. Nkomeza nkubaza Olivier, wakomeje kujyayo ukurikiye abakobwa? Ubwo umukobwa nagiyeyo nyine mukurikiye bwa kabiri, ariko ngeze kuko mbere nakundaga ibintu byo kuririmba, haba hari n'indirimbo nigeze nakora z'amarapu kuntu nkuko nguko za zindi za kijama turaho ngaho peka zari zaho ngaho zinyura. Noneho ubwo ngubwo ndangije mbona umwana uzi gucuranga piano, kandi acuranga neza cyane. Ndavuga ati ariko uyu muntu mwegere nawe akaba yari yankunze ambwira ukuntu twakorana umurimo, twakumva ibintu byagenda neza mu murimo w'Imana tubanye. Ndamubwira ati okay nta kibazo wanyizanyigisha piano. Icyumweru cya kabiri nagiye atari umukobwa nkurikiye cyane, noneho cya gatatu nako atari umukobwa nkurikiye cyane ahubwo nkurikiye noneho wa muntu anyemere kuzanyigisha piano nkacuranga nkumva ibintu bimeze neza cyane. Iyo piano abinyemereye numvishe nguwe neza kuko numvaga nzacuranga mu muziki wangiye kuzahagurutsa ugatera imbere, noneho nkajya numva naririmbira Imana, nkumva rimwe na rimwe ndabikunze, ariko nanone nkumva birangoye cyane. Aho ngana ntarareka n'inzoga tatujya mu nasi ndeka n'inzoga, nkumva ndabikunze cyane, nkunze iyo piano na wa mukobwa yegara hari, ariko nkumva none icyo inyotewe cyane ukumenya piano gucuranga cyane.
byase bituma nanone mu kindi cyumweru cya kane ariko ukwezi kwashiraga ariko njyangiye nkurikiye piano atanyanyigisha kwestara numva ni byiza biraho ngaho wa mukobwa bitabirangira ngo atanibona n'akazi avaho ngaho nkagenda none ngenda nkurikiye piano nuko nkuko byagendaga biza nyuma yaho naje kujya gusenga numva mbikunze cyane ngiye gusenga nkahura n'umuntu yari afite ku maso y'umwuka uwo mubyeyi Imana imwijuru ijye umugisha arandondora ambwira ibyo nabona narakoze kera nayo nkiri n'umwana ndabase nkagira ngo harahari kubinsomamo ndamubwira ati si ibi bintu uri kuvuga uri kubikora kari byo kwe nari ntazi ngo bareba gutya bavuga gutya niyo najyanaga Bibiliya sinari nzi igice umurongo n'uyu ntabyo nari nzi icyakora natwaraga Bibiliya nagera nkasanga uzi gusoma Bibiliya nkaguhereza ati ndeberaho pastor avuze cyangwa mwarimu cyangwa uvuga butumwa avuze ukantungira utoki nkasoma gutya uko nguko nuko nyuma yaho naje kugenda yari mwarimu ngo yari afite ku maso rwose umwuka nza kujye kuko nabonye andondoye inzoga kandi nari ikintu nangaga cya mbere nangaga kwiyana ikintu ntagisubiramo ejo gutya na gutya nkongera nkasubiramo nk'ibi bintu oya narabyangaga ndangije njya nigire akanama kamwe nabati ko nta dini ugira biragatsindwa naje nshaka kubatiza ntibarambatiza none reka mbe mbaye mpereje ahantu mpahejeje igihe nikigera yenda bamaze kumbatiza nzigenda ariko nkabona gora banyatuza ngo inzoga nkabona ntibizavamo ndagenda negera mwarimu ndamubaza ati se wanyemerera kunywa kamwe hari icyo bitwara nari mfite ingingo indengera ijambo nari nzi imirongo utambaza ngo yanditseho kubw'inda yakunaniye soma gake rero kubw'iyo nda yarananiye kwako gakenya kanyina rwose nabaga nkiteguye ndagenda namubwira ati se mwarimu kubw'iyi nda gacyari cyo gatwaye arandeba kuko rero nagiye namaramaje mvuga ati naramuka kamakanire sinzagaruka nyega ko Imana yamukoreyemo arambwira ati ntacyo bitwaye aranyemerera ariko yemera atemeye ndavuga ati okay nta kibazo najya nywa kamwe naza gusenga ntabwo kunya ibyo ubimbaje navuga ati mwarimu yarabyemeye uzamubaza impamvu yabyemeye rero nuko nagiye biza baba piano ntabwo nabwo nase mvuga ngo ndabimenye ariko uko mbizamo cyane nkashiduka ngenda numva mbikunze nkumva ni ibintu biri kugenda nkunda ariko nkumva kureka inzoga biranze cyane kureka ka gatabi na rimwe nkashujya nkanyuza nkakanywa kuko nyine ari umwana bikanga umutima ukagenda uhanga nza kugeraho igihe kimwe njya mu masengesho yari ay'urubyiruko hageze barambwira ati uyu munsi uri butubwirize hasi umuntu kongera ntarigeze ntazi no kurambura birango mvuge ati iki ni igice uyu ni umurongo ndabwiriza ariko y'Imana ndarambura muri Bibiliya gutya ndafomboza ngo ahantu muri Zaburi ava ngo ushimishe Imana n'umutima wawe wose fomboje nabwo icyatumye mpamenya ntago ari bwo kubw'ikindi kuko nari mazi muri Bibiliya umuntu wari wayimpaye yari yaragiye asurinyaho utuntu tugamba akoresheje bike yari yaranditseho rero akoresheje akabike ndahareba ahantu yari yasurinye ndababwira ati reka dusoma ahantu nkajya mbereka guti gutya turasoma ngaha tumaze gusoma ibyo bintu ndabivuga birandyohera cyane biryoheye nkajya mbona abantu barishimye ariko ntimenye impamvu bari kwishima kuko njye nari mvuye ku muhanda nitwaraga ikinyamuhanda ibyo mvuga nkabwiriza nk'abanyamuhanda nkavuga amasirenge ibintu by'amaterime ewana utabasha kuba wakumva bo bakaseka nkagira ngo bafashijwe kumbe bari kunseka kuko ndi kuvuga ahubwo ngiwe bucya mu gitondo mbwira umuntu ntashye mbwira umuntu ndamubwira ati sha bamaye none no kubwiriza kandi numvisha ari byiza sinzongera kunywa inzoga kugira ngo Imana azayikoreramo iki inzoga aramwe muzabishobora arabanza aramakanya aramwe ubundi wowe bagwaye kubwiriza ati bashingiye kukisi barebeye kukisi uje none aha nanjye maze n'imyaka kuma nibama wowe baraguhaye ndavuga ati ariko bamaye sinzi icyo banci nta nubwo nzi kandi numvisha mbivuga mbona barishimye mbona barameze neza babiguhaye ati ndavuga ati kandi none n'ikimenyimenyi nuko ngiye kureka n'inzoga ahari asinzongera nasemera ko njya kwaza umuntu najyaga mbona ubwiriza muri nibature ndamubaza ati igice ni igihe umurongo n'ubuhe arabinyereka ndamubaza se kubwiriza ubwiriza gute ni gute wabimenye arambwira ati rero kubwiriza nabyigiye mu ishyamba
nanjye nkajya nyoboka ishyamba. hagati aho ubwo muri icyo gihe cyose niko inshuti zawe zari zarakuretse cyangwa wari uri kumwe n'ibyo bigare wakomeza ugendana n'abo basinzi ukajya mu nzu y'Imana, byari bimeze gute? Zimwe zarambwira turi ugiye guheza, kuko nta zindi nshuti nari mfite, ntabwo nasenzereka. Yego. Ntabwo nasenzereka kuko nubwo nari mvuye aho ngaho mvuga ngo ndamaramaje, haciyemo ikindi cyumweru kimwe ntanywa ku nzoga, ku cya kabiri gusura abatipe banjye bari Nyamirambo, turongera turinywera turasinda. Mbega ntabwo nari naravuze ngo ndaziretse, ariko noneho mvayo mbabaye vuga ati Imana, ko umuntu babwiraga ushaka kuba umukozi w'Imana bakaba bamaye n'ijambo runaka bataramuha, njye bakaba barimpaye, ni gute nzagukora mu inzoga? Numvaga ntashaka gukorera Imana nyibeshya, numva nshaka gukorera Imana maramaje. Numva binteye agahinda mu gitondo mbyutse nababaye cyane, nibutse ukuntu anywa itabi, nibutse ukuntu anywa inzoga, ibyo byose numva ibintu birambabaje cyane. Ndavuga ati ariko nta kundi kuntu nabigenze, ahubwo nuko ngiye gufata simukadi ntinzongere nkayijugunya, ntinzongere guhura n'uyu muntu wese wanjyanaga. Ndabara inshuti zinshiraho zigushiraho nanjye, ariko bisa nkaho njye babanje kuzitera umugongo. Ndabanza nabatereka niheze, nshiduka nabo baranyibagiwe. Bagenda bamwe ababimenye ngo yakijijwe bakaba turiya agiye guheza, uriya agiye gushakamo agakobwa, mbega uriya ntazamaramo kabiri. Ese ubundi hari igihe atagambiraga kuvuga ngo uyu munsi yasinze yaraye ku muhanda, mu gitondo akabyuka avuga ati yaziretse, hacamo iminsi 3 kongera akanywa. Bambonera muri cya gihe, ariko nukuri ako kanya nari maze kumva mpuye n'umwana, numva ndabohotse kwa kundi kubura inzoga, ninongere nkabure apeti yo kurya. None numva maze icyumweru ndi kurya bikemera, ntanywe itabi n'inzoga, ukwezi kurashira, numva beza birashiyeho atataciyeho, kandi ariko ndushaho kugenda numva negera Imana, nuko nguko. None ko abantu bajya bavuga ngo iyo umuntu abaye umurokore ngahura n'ibigeragezo, ngahura n'ibintu bimugora mu buzima, we nta bintu nk'ibyo byaba byarakubayeho utangira inzira y'agakiza? Nanjye nakubaza, ahubwo ntarakizwa we nta bigeragezo nahuraga nabyo? Dusobanurire. Ntarakizwa nahuraga n'ibigeragezo, ahubwo binakomeye cyane. Ahubwo ibigeragezo biri rusange, ahubwo ikintu umukristo arusha undi muntu w'umupagani ni uko Uwiteka amwambika imbaraga. Naho ibigeragezo biri rusange, ntarakizwa nahuraga nabyo. Cyakora ubwo maze gukizwa namenye uko babyihanganira. Ubwo rero tubwira inzira yawe kugira noneho ugere mu butsinzi bwuzuye, kugira ngo utangire kumva ubohotse, ugere aho banywa inzoga niba n'ubu ucyumva uzishatse, ugere aho bavuga Imana ukiyumvamo ikaze. Kuko burya iyo umuntu arimo akizwa hari ubwo agera mu bantu akavuga ati ngende umunyabyaha. Byagenze bite? Kugira ngo aho hose magere nabishobojwe na Kristo. Kabiri ni Kristo yabinshoboje. Mvuze ngo ni njyewe, na igihe cya mbere nabwo bamparamvaye banyirukana ku ishuri, numvaga ariko ubuzima bwanjye bwa mbere bubi bangije, kuko numvaga nzaba umunyamategeko. Ntawe umunyamategeko, haba umudokiteri, umuganga, ariko numvaga cyane nkunze amategeko. Numvaga ko ngiye kureka nkahinduka, ariko nshiduka byanze. Rero maze kwegera Yesu, numva ko nshaka ko ari uyobora ubuzima bwanjye, yaranyemeye araza nkuko namuhamagaraga, nkabisenga bisaba cyane. Cyatumye rero ibyo bintu ngera ku iyo ntego, nuko ya mbere na mbere nakunze gusenga, nakunze kwinginga Imana, nshiduka Imana iri kunyambika imbaraga. Nagera abanywa inzoga n'inzigo, nageraho batukana nkumva ewana nkagomba nkaharenga, nagera naho bavuga Imana nkumva ahubwo aho ngaho niho nyotewe cyane. Numva inyota yanjye noneho igiye kuri Kristo cyane, numva inyota yanjye ishatse kumenya ibyanditswe. Kandi kabiri, icyatumaga ibyo bintu mbitsinda cyane no gusoma Bibiliya, buriya bibamo cyane. Kusoma iyo ugenda usoma ijambo ry'Imana, niko Imana igenda ikwambikiramo izindi mbaraga. None
nkawe nk'umukozi w'Imana iyo ugereranyije ubuzima bwawe bw'ahahise igihe wari uri mu bubata n'iki gihe uri mu bubata ariko bwa Kristo ubona ari irihe tandukaniro? Ubundi twese twaganiraho yaba byashobokaga ko nakanguka nkasanga ibyo nari ndimo kera byari nk'inzozi, navuga ati iryo joro ntirizongere kubaho. Navuga ati iryo joro ntirizongere kugira gute kubaho. Yaba byashobokaga kaka kanya ni ndimo harya umuntu abyumva akavuga ati yenda hari ubuzima bundi bw'amafaranga, ifeza, iki. Nukuri ubuzima bwacu bwa kera n'ubw'iki gihe nta mahuriro. Icyambere ngo dufite ibyiringiro byo ko ejo tuzabaho, ariko mbere nta byingi twabaga dufite ko uri bube. Wabaga wakwibeje bakagwica, umuntu ukaba wafatwa n'igisama akagukubita akaba yakwica, wabaga wanywa inzoga ukaba wagwa mu miferege. Nagiye turara mu mihanda inshuro nyinshi. Ariko kimwe twajya kunywa ahantu inzoga mu kabari kamwe ntavuze hari haraye Gikondo. Tuhageze turasinda turwana n'abantu bari bakomeye. Tumaze kurwana nabo umubonso aradusohora mu kabyiniro muri boîte atujugunya hanze. Arangije twiruka umuntu mwafande agiye kubamena. Tutadutega amamoto kuko n'amafaranga menshi twabaga dufite. Twabaga twinjiremo dufite igihe cyo kwinjira kikwinjiza cyonyine, ubundi waziritse kanyanga mu icupa bakajyanwa n'amazi ukayinjira. Nta mafaranga twabaga dufite ari wamara gusindiramo uri kwagiza ari byo usanze. Rero ndibwa ko nasohotse twasohokaga twajya twurira amamoto, nta mafaranga dufite kuko ni nijoro. Tukata twurira amamoto akatuzamura iwacu twirebero hari mu ishyamba bahaye kaburimbo. Twaba tugiye kugera iwacu tukatubwira ati reka tuveho. Ntatamvaho hagenda nirukanka akavuza induru ntari bunyirukangane mutarasanga bayitwaye. Ntabwo yirukangaga nyirukankane. Rero akayisiga ngaho. Ubwo buzima nimba umumotari yari yamfashe isura yari kuze wahura kangonga. Ariko none ubu ngubu bitandukano rihari. Ndakeka ko ngubu duhuye ni umunyamahoro. Ahubwo yansabira nanjye byiza kuko nanjye namusabira ikirata ibyiza. Rero twasabirana amahoro. Ubuzima rero bwa kera bufite itandukano n'ubw'ubu cyane. Ntabwo tunyura ahandi ngo umukecuru ngakuvume avuga ati mwegekeho. Ntabwo turi bunyure ku muri quartier bavuga ati nugendana n'umwana runaka bavuga ati ariko uramwigisha imico mibi gusa. Nta kintu kiza cyamuturukaho. Ubu ngubu none aravuga ati agutagendanye n'uriya mwana umusore. Hari ibindi bintu bura. Bufite itandukaniro urabyumva. Dufite ibyiringiro by'ejo, dufite noneho future, dufite intumbero. Niho hantu bifite itandukaniro. Tugana ku musozo wabwira iki nk'umuntu uri mu bubata nk'ubwo wari urimo ararara mu muhanda, urimo aravuga ati ngiye ibintu by'abarokore ndabona ari ubusazi, hari n'undi ubu byifuza kubijyamo ariko akabura imbaraga, wamubwira iki? Ndahera ku muntu ubyita ubusazi. Ikintu cyose utaragerageza mu nteze amatwi si uko kitabaho. Ikintu cyose utaragerageza gukora cyangwa uri kumva bakikubwira ukumva ntigishoboka, nuko wowe niyo site wishyizemo ko bidashoboka. Ariko nyemera wumve ko icyo kintu kirashoboka kandi wica intege n'ubukirimo. Ahubwo nawe tera intambwe ubanzuze, numara kuza umenye uko bakora, utere intambwe usange kwaza abasenga. Umara gusanga abasenga uko ubona bitwara nubikora ukabona biri kugenda nabi aribwo uzasubira ugenda bivu. Ku muntu rero ubishaka agacika intege, nanjye ubwo iyo nzira nagiye nyinyuramo. Ku muntu wumva bishaka akumva acika intege, nta handi hantu uherwa imbaraga ni mu gusenga Imana. Fata igihe cyawe kinini usenga Imana. Ubwo abantu benshi ubu ngubu impamvu binabananira cyane ubutarambara n'imbaraga utashyiragira imbaraga, ugasanga muri phone yawe waste time mu mbuga nkoranyambaga nyinshi cyane, niko bikucanga no mu mutwe. Wagera ukabona abasebye Imana nawe ukawifatanyije nabo ukabona kuko nibishoboka kuko Satani arakora n'Imana irakora. Hari gihe rero usanga uruhande runini ufite cyane ariko Satani agucamo intege cyane.
mbere na mbere rero banza umenye aho ugirira intege nke zawe, nawe bari numuna aho ugirira intege nke zawe arizo uzanira Uwiteka Imana. Imana kugirira neza. Ku muntu arundi yarumbajije oya nabo babiri nagira ngo ugire icyo babwira muri rusange n'abandi bose bakurikiye ikamba. Hari n'uri mu bigeragezo uvuga ati byacitse ubu ndagamburuye, abo bose rero none ndarema agatima umuntu waba ufite ibigeragezo yumva ko bitazarangira. Nshuti turi gukurikiye ikamba, nyemera wumve ko nta kigeragezo kidashira, nta mvura idahita. Nyemera wumve ko iyo guhamagara ariyo kwizerwa no kubikora izabikora. Kandi ndajya mukumbuze nkubwira yuko ujye wigira ku batubanjirije nabo bahuye n'ibigeragezo. Ari Abisirayeli ubutayu bahuye n'ibigeragezo, babura amazi yo kunywa, ariko kugamburura ntibagamburura. Nyemera wumve uhere ku bakozi b'Imana buzi bahuye n'ibigeragezo, ariko intwari ihora inesha. Muri Benjari ngo mbese nugambura mu makuba gukomera kwawe kuri hehe? Rero nyemera wumve ndagukumbuza nkubwira yuko muri mu mutima yuko ibyo bigeragezo tutari karande izarangira. Ihangane icyo gicuku utegereze igitondo n'ukuri uzatabara. Abandi bantu ntegereje ndimo mbwira umuntu uri gucogora, ongera wambara imbaraga ujye mu masengesho. Nawe muntu ubireba ukabona ntibishoboka, ukabona nta abantu bagikizwa, ariko haracyariho abantu bagikizwa, haracyariho abantu basenga, haracyari ibintu birindwi bitarigera bipfukamira iki Bayali. Wowe ugomeza wizera Imana, ugomeza usenge, ugomeza winginga Imana, izakugirira neza. Murakoze. Imana rero iha umugisha abakunzi bakurikiye ikamba Kalvari. Uyu ni umusore ushima Imana, uyu ni umusore wubashye Imana nayo iramwubahisha. Yamukuye ahantu hakomeye wabyumvishije, nawe tukubwira ngo gwino kwa Yesu hari byose. Ushobora kutabona umugati nk'uko benshi bavuga ngo ibitangaza biranagana, ariko ukabona ubugingo buhoraho. Twifatanyije nawe rero, uramutse ukeneye inkunga y'amasengesho, aho hasi hari nimero wayihamagara ukavuga ati mumfashe mu buryo bwo gusenga. Imana ibaha umugisha. Imana iguha umugisha Olivier. Imana iguha umugisha. Imana tugushimye kuko wumvishe gusenga kwacu, tugushimye kwabanye natwe, izina rya rihabwe icyo data. Umugisha rero umubyeyi wakurikiranye iki kiganiro, umugisha umukobwa n'umusore, umugisha umupapa data kuko uri masho byose, umwana mutonya ndetse n'umusaza, izina rya rihabwe icyo data. Bagirire neza, wambike imbaraga buri umwe wese kuko uri masho byose. Urakoze data, tugusabye twizina rya ryera Yesu byose. Amen. Amen. Imana rero iguha umugisha Olivier, wakoze kubana natwe. Urakoze n'abakoze. Nawe turagushimiye wakurikiranye iki kiganiro. Imana iguha umugisha kandi ikore ibyo uyisaba. Tubibutsa gukora subscribe no gukanda kuri notification bell kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu. Murakoze, mugire amahoro. Amen.